kanyuriya mukobwa ganza na ubari mu nzira kabisa ibyo ni byo mpaya ntibigoye ntaki aho buri yabuye umwana utumva ishinyoni tarire sinte naramubwiye gese sinamubwiye he ntakazi ke ntabwo namumenyera nonese bivuze ko hari igihe kizagera nawe nyine abantu ukabatinyuka nimba wenda umuntu agera igihe akamenyera abantu atangira kumva ko ari bagenzi be akibagiwe ko yaje ari umukozi akibagiwe ko umuntu uri mu rugo we ndetse n'urugero ari nka nyirabuja cyangwa ari shebuja yigera mva noneho aba bantu batubangamiye bari kugenda bagabanuka bagabanuka reka uwo mukecuru yamaze gukimbiza senti ya kare urabeshye ni ukuri yamwirukanye yamwirukanye ubu yagiye ikorenda nimba ari ndanduye kigenda ndanduye cyane umugani w'umukecuru ariko uzi ko uriya mukecuru agakina we nta mikino agira njye arabimbwira nkagira ngo ari kuncaca bwa buryarya bwiwe aragira nyumve nashidutse yabisoje da yamwirukanye ntabwo erega mukecuru ntabwo akina yumva imikino yayivuyemo ntabwo kwari ukuguca ntabwo akina yego ko mana yanjye ariko senti yatashye wa mucyaro yagiye kare ntibagiye mu cyaro ntibayizeye ahandi ntumbaze asanga yagiye no mu mahanga mu make mu mahanga azi yondeze ngo afite famiye yiwe ngo ibaye aha bimuhire mbirire se biramureba ariko icy'ingenzi ni uko yarambangamiye kandi nkaba nta oya ntabwo yajya mu mahanga wese yamenya anyura hemeze reka si ntumbaze sinakirirwa mbyinjiramo ibyo uriye icyakora cyo kuko imana ishimwe kuba barimo bagenda buhoro bugenda bagenda natwe niko gutuza kwacu umva banza si umusigaye yatunanira kuranaho nta no kuvuga nta rwikekwe kuvuga ngo umuntu araza kumviriza uriya ni ukumu eh sentare wumvirizaga bikandya ahantu byandyaga mu mutwe rwose murabizi njyewe umva akarushwa mukecuru abwiye cyakora umenya ndamugurira agacupa kabisa mukecuru yabikoze uzi ko ari igihe nayanca uvuga semfata inkoni mbanze mudihe ubundi wanyumviriza nkanjye nshya reka nkubwiye ni uko nanjye byari bimaze kumbangamira buri kanya ugiye kuvugana n'umuntu akagenda kumviriza gusa ko wagira ngo yari yambeba ijya ahantu mu gisenge cyangwa marie jose yegama ku gikuta nawe uranzeze uzi utwo tuntu uba udutekereje ni uko njya mbona ari byo bikunda kumviriza mva ganda usigaye wenyine ntabwo azatugora uriya ntabwo yatugora uriya ni ukumunyuza iyo ubusamo uriya ni nkumva kumwinyuguza nk'uko umuntu yinyuguza amazi biroroshye ko nanjye mwizeye se komara umva ese ubundi nzakwituriye reba urugamba wamfashije kurwana mpaka numva ndi kurusoza we iyo utuje nanjye mba ntuje nushaka rwose kunyitura si iki iyo utuje mba ntuje nta kibazo naramuka ngize rwose uhari ni ukuri mba numva binshimishije ku buryo utabyumva shaka gusa nyine imana yo mu ijuru ishimira irimo iragenda idukiza abanzi shaka umva imana ibirimo neza kabisa nukuri kuva mukecuru yirukanye uriya mukobwa ganza na ubari mu nzira kabisa ibyo ni byo mpaye ntibigoye ntaki aho buri yabuye umwana utumva ishinyoni tarire sinte naramubwiye gese sinamubwiye he ntakazi ke niwe wizizi umutwaro usigaye undya ubwo namubwiraga ntiyumva ukamubwira nanjye nemaze kuruha pe ubwo nyine arizize ibyo ni akazi ntagenda ashaka kandi cyangwa agende asubire guhinga mu cyaro ni akazi ke biramureba icyo ndeba ni uko namwikijije ariko uyu mukecuru ubanza nkunda nubwo bimera gutya hari ka kantu k'abantu babana wenda babangamira ariko nta n'izibana zidakomana amahembe njye narumiwe pe yaraje arambwira arambaza ati umuntu ukubangamiye ninde niki kikubangamiye mfite ngikemura ngira nyine arimo arandeba mu bwonko kiduka yabisoje yamukimbije kare yaje ambwira ati namwirukanye nanga kubyemera njya kureba aho abika imyenda yiwe nsanga ntayihari oya umukecuru aragukunda pe nanjye mbyitegereje umukecuru aragukunda none se kuki amvumbukana arijya amvumbukana kandi ejo nako umukecuru wenda buriya ntababuje ibyo atekereje ni ukuri nk'aho hari ibintu wenda barimo baratekereza byinshi mu mutwe wiwe bigatuma anakuvumbukana ariko ngende byo kurindi ruhande reba nk'ukuntu yiruka ese byo ngo kuko kubangamira ngaho reba nawe nta wamenya reka turebe nanjye birancanga cyangwa se afite n'icyo ashaka kugera mu gikari tubanze turebe tubanze tubitege amaso nta n'uvuma itararenga nta wamenya nta wamenya aha ndumva bikaze nta kintu usetse yewe
nukuri cyakora nukuri mana ihimbazwa ahubwo ubu ngubu ubuse ahubwo ganza turamwigaho ahubwo se imirimo ya buriya arabivamo inde ganda arakora yashoboye ndinge ndayikorera oya ntacyo tuzatumufasha twanayikorera imirimo ntabwo ari ikibazo natwe ubu se niyi mirimo niyihe se wikimureba cyane ko ari kuba ari kuri geti ibindi bizatuna abantu batatu umukecuru nawe nanjye nanjye nawe ntibyatunanire ubu uru rugamba turwanye turi gusoza nubwo ari ukomeye umuntu atarya atanywa amazi ngo amanuke none tukaba turusoje turumva ibisigaye biroroshye biroroshye cyane ibyo ngibyo niyo byajya bikora umuntu cyane rwose ariko ibindi byose ibidutega byose byavuye ariko umva nimba naganza avuya nawe agiye nk'uko senti yagiye nawe azagenda nimba uwo munsi nzarara amaguru umva ntagahoraga hanze nushaka uzayacurike nushaka umutwe uzawushinge hasi nzashinze umutwe we amaguru arara ara hejuru ubwo uzabwira profesa impamvu ushinze umutwe ibaze we azavuga ati sino uyu mugore arimo arikura ibiki mwaka byara bizamucanga azajya kuvuza none se ubwo wawushinga byanyabye Ese caballero que ni siente, acuérdate cómo fue la guerra como en Beauz. Pues umukuru n'ubundi yari yabanje no kumugira inama ubwo wenda yari yabonye byakabije abantu byarengereye aho se njye hari ikibazo njye nibaza umuntu wese ugiye gusaba akazi kandi gasaba agashaka kamuri ku mutima yamaze igihe yaba atekereza ko ni iki we gihindutse ku kazi yaje asaba atekereza ko bosi wenda se nawe ashaka kuba bosi aba ashaka guhindura ibitekerezo se avuga ati wenda nakabaye naraje ndi umukozi nkaba ngiye nko kuba nka nyiri urugo cyangwa se wenda nkaba nyiri bizinesi aba abitekereza ubwo nyine ni wenda ni kwa kundi nyine iyo umuntu yamaze kumukumenyera ngo nyine agenda yumva yisanisha nimba ari umuntu wenda hari ukuntu yatinyaga umuntu akagenda bigabanuka mani magambo akagenda amumenyera nyine akagenda ariko nyine njye ntabwo ari ukuntu ko bimeze ko njye mu kaka nyine ndamwubaha urakoze cyane ndetse ubu nkawe nk'igihe gishize ugeze aha ni nk'abantu bangahe umaze kumva umaze kumenyera iyo ashobora kuvuga nawe ukavuga ati simba ishaka bavuga ngo ukora ikintu ukavuga ati nawe ugikore ni nk'abangahe wenda nawe urabona umaze igihe babangahe nko muri makeya ukambwira ati wenda maze wenda nka kanaka na kanaka n'amaze kubaca amazi nawe nonese wowe nta nubwo uhari kenshi numva iyo ntumye kandi se uranumaho ntabwo byange n'amabuja kereka rimwe cyagiye wamubwiraga ko nakoze amakosa kandi nisubiye ku abandi rero umuntu amukaka niwe n'umuntu mukuru ntabwo namusuzugura Cynthia aba ari mu kazi nanjye ndi mu kazi ntabwo duhurira mu bintu byinshi rero ntabwo napfa gusuzugura umuntu ntabwo namumenyera nonese bivuze ko hari igihe kizagera nawe nyine abantu ukabatinyuka nimba wenda umuntu agera igihe akamenyera abantu atangira kumva ko ari bagenzi be akibagiwe ko yaje ari umukozi akibagiwe ko umuntu uri mu rugo we ndetse n'urugero ari nka nyirabuja cyangwa ari shebuja igihe gihe nawe tubare ko kizagera nawe ukumva ko uzajya muri iyo mudi atari nuko wenda wenda senti wamwiruka nyine ngo wenda nsigaye njyenyine wenda nzajya nitwara nabi ariko nyine buriya umuntu azi nyine icyamuzanye agomba gukora akazi ni kimwe no kuba waraje mufite ikintu mupfana cyangwa utarazanwe n'akazi nabyo ni ikintu rero bisaba nyine gukora akazi ukamenya ibyo ugomba kuba ukora n'igihe ugomba kubikorera n'aho ugomba kubikorera ko hari ahantu utagomba kurenga ubundi rero buriya uzi ukuntu abantu bakuru bajya bavugana ngo uzi icyo ashaka ntaturabura icyo avuga turiho
kandi nabwo umwana w'ubwenge cyangwa se umwana w'imfubyi baramusiga kinogeza ikintu bashatse kuvuga nuba ngo reka tubyemerere umukozi sibyo wenda uri ntihe ari kuzira sibyo nuba uko byagenda kose igihe cyo kizagera nawe izuba rikakurasira kuko ntago wavutse nta muntu akurazi wenda se kuba kuzahurwa umukozi w'umuntu neke ariko impamvu umuntu abikora urumva ni mu byo kugira ngo abashe kubaho muri cya gihe gito y'ubuzima butegwashoboka ariko ntabwo ari ukuvuga ko umuntu agomba kwiheba murahenda nimba ari ubyo yaje asaba akazi yigira bitekereza amatariki aba bantu barambangamiye urumva nimba ufashe umuntu arwaye akazi ugatangira kumva ko akubangamiye ikajya ahantu umuntu afite icyemezo cyo kwirukana kandi mu by'ukuri hari akamaro wari umufitiye yagukoreshaga urumva nawe akaguhemba urumva ko ibyo wakoraga byari bifite akamaro ndetse tubare ko nta kintu duhombye bivuze ko Cynthia nta kintu yakoraga ku buryo ubwo nta cyuho kijemo yagikoraga nuko wenda navuga ko duhombye n'uwo mwanya uri bucemo wenda hari ibintu bitari bugende neza nk'uko byagendaga neza kubera ko byakorerwaga ku gihe ubwo rero no kongera kumenyereza wenda n'umushyashya waza numva mabuja nawe nyine wagomba guhorana n'ibibazo kujya abanza muzamumenyereze wasubira mu kazi kanyu zire ko bikubereye isomo numva ushambwira ko nawe arimo agutestinga guhera bikubera isomo sibyo kandi nimba wumva akazi ukarambiwe wagenda neza udateje abantu stress uzi kugenda umuntu mwarakoranye neza yaragutumye ukagenda ukamukora ibintu byose agasigara avuga ati avuye aha ngaha arambangamiye akajya kwibukira ko gusaba umusuzuguro byabishimishije kandi uko byagenda kose abantu barahura n'ubundi hari igihe tuzahura cyangwa se n'ubundi nawe wagira tukazahura kandi tugahura ukeneye cyangwa se ugiye gukeneye kubaho ni ukubana ikibazo n'ubundi nzajya mugisha inama umbwire ukuntu nabyitwaramo ariko ntabwo nakwitwara nabi kandi baramanuye gusa rero ngo usubire mu kazi kawe gusa nyine bikubere isomo wowe urakoze usubire mu kazi.